Mubibona, uyu munsi wa none tugiye kuganira kuri iyi mining ya PX Network. Okay, nta kindi rero, icyo tugiye kuganiraho ni uburyo bushyashya bashyizemo, ni uburyo bushyashya bamaze iminsi barashyizemo ubu ngubu bita Creators Hub. Ubu ngubu Creators Hub, ubu buryo nibwo tugiye kuganiraho. Abantu benshi ntabwo bazi uburyo ubu buryo bukora, kandi mu by'ukuri ubu buryo ni bwiza cyane. Reka mbubaganirizeho akantu ku kandi. Mbere yo kugira ngo dutangire, ndakwibutsa gukanda like kuri video, hanyuma unkandire na subscribe. Niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite, ucyandika muri comment, dore ko ibitekerezo byanyu tubiha agaciro cyane, na video dukora uba usanga akenshi zavuye mu bitekerezo byanyu. Okay, noneho nta kindi turi bukore, turaza hano kuri Creators Hub, turangiza tuhakande. Nta kindi uri bukore, urahita uhingukamo hameze gutya. Urabona hameze gutya nyine. Iyi urabona bari kutubwira ngo "Profile verification, add your profile and join Creator Hub". Nyine bari kutubwira ngo tugire profile ibe verification, ngo twaddingemo profile ngo mu buryo bwa Creators Hub. Okay, reka twiyizire hano, reka manze nze hano manze mbasobanurire akantu ku kandi. Ndashaka ko iyi Creators Hub mubasha kuyisobanukirwa. Okay, dukanzemo hano, baratubwira ko hano kuri iyi table ya mbere, iyi table ya mbere bari kutubwira ko nituramuka, ni ukuvuga ngo ubu buryo bwa Creators Hub, uburyo bukora ni aba content creator, mbega muri make niko navuga, ni aba content creator nyine, aba content creator bakora kuri nuze kuri bakorera kuri YouTube, TikTok, Instagram, mbega nyine urubuga rwose uzi wabasha kugira ute, cyane cyane izi ngizi nyine kare eshatu: TikTok, YouTube na Instagram. Ahangaha ni ukuvuga ngo ugomba gukora video nk'uko hano babivuga. Iyo ukoze video hanyuma ikarebwa na views 1000, nk'uko ubibona, views 1000, bazaguha PX 5. Izi PX rero ntimuzibone ngo muzice amazi. Izi PX mu minsi iri imbere cyangwa se mu myaka iri imbere, izi PX zizagira agaciro kari hejuru. Utabibona gutya rero ukabica amazi. Hanyuma PX, views 2000 baguhe PX 10, views 5000 baguhe PX 25, views 10,000 baguhe PX 50, views 50,000 baguhe PX 100. Coin nyine ni coin za PX. Views 100,000 baguhe PX 500, views 500,000 baguhe PX 1000, views miliyoni baguhe PX 5000. Guys, ibaze izi views wazigize bakaguha zino PX zose 5000, wahita ugira ibi PX byinshi cyane, wahita ugira coin nyinshi cyane za PX cyangwa se Pyramid X. Okay, ni ukuvuga ngo nyine icyo gihe, igihe wakoze video ikarebwa, mbega nyine ugikora video uzajya urazana link hano, uzajya uraza ukande hano handitse add, ahangaha add profile. Hano uzajya uraza, niba ari YouTube, urabibona hano harimo uburyo uchoosinga, uraza ugahitamo, urahitamo nyine uburyo nyine ugiye kugira. Okay, niba ari YouTube, ahangaha niba ari uburyo bwa YouTube, hano barakubwira ngo "YouTube profile URL", uvuga ngo nyine hano uzashyiramo URL ya YouTube yawe. URL si muyizi se? Ndakeka murayizi. Ese hari umuntu utazi URL? Hanyuma ushyiremo na email y'iyo YouTube. Ahangaha TikTok profile, ahangaha ni uburyo bwa TikTok. Ubu ngubu mu gihe wakoze video kuri YouTube ntabwo uzabushyiraho. Niba ari TikTok yonyine gusa, uzakanda hano niba ari TikTok yonyine. Niba ari harimo na YouTube n'ibiki byose, uzabishyiramo. Hanyuma Instagram n'ahangaha ni uburyo bwa Instagram. Ni ukuvuga ngo hano buri kintu gifite ukwacyo. Niba ari Instagram, ni Instagram ukwayo nyine, ntabyo kuvuga ngo urazana Instagram, uzana YouTube na TikTok. Oya, uzana kimwe, uzana URL imwe. Hanyuma TikTok nyine nayo ni imwe, ntabyo kuvuga ngo urazana TikTok uzane na YouTube, oya, no. Okay, YouTube email yo igomba kugendana n'iyi URL. Ni ukuvuga ngo nyine ibi byombi bigomba kugendana, bino byombi, URL na ki, URL na nuze na email y'iyo YouTube. YouTube niyo baha agaciro cyane, yo bigomba kugendana, bino byombi bigomba kugendana, ntabwo ugomba kubikora. Noneho iyo usoje, uhita ukanda hano "submit". Icyo gihe iyo ukanze "submit", baracheckinga, bakaza kureba niba byagize ute, niba ibyo wakoze ari byo. Ariko urugero, reka nshyiremo. Okay, noneho iriya nari ndi kuberekeramo ni account itagize ute, itari verifié, itari verifié. Urabona iyi ngiyi n'indi. Nta kindi turi bukore, turaza hano tukuru utu turongo dutatu ahangaha. Noneho ngiye kubibereka warabaye verifié. Ni ukuvuga ngo iriya account yandi kuberekeramo ni umuntu utari waba verifié, ni ukuvuga ngo nyine umuntu utari wagira ute, batari bemerera ino Creators Hub. Ni ukuvuga ngo nyine urapplyinga, bakabanza bakakwemerera. Iyo bakwemereye, nibwo uba wemerewe noneho kugira ute, gutanga ya za video. Sasa kujya utanga ya video. Okay, none reka tuze hano murebe, murahita mubibona ko bitandukanye. Urabona iyi ngiyi, kubera ko narapplyinze, nashyizemo email, nshyiramo na nuzi na YouTube channel, bahita banyemerera. Nyine bitwara hagati y'iminsi 3 n'iminsi 7. Urabona iyi ngiyi barayemereye. Urabona ko hano bari kumbwira ngo "profile verified", ni ukuvuga ngo nyine profile yanjye barayemeye, nyine narabisabye barayemera. Okay, nta kindi rero, iyo bakwemereye nta kindi ukora, uza hano. Wenda tuvuge urugero hano, sibyo? Uraza hano handitse "add content", si uri kubibona hano "add content"? Nyine igihe ugiye gukora iki? Igihe ugiye gushyiraho video, igihe wakoze video hanyuma ushaka kugira ngo bayihembere nyine ibihembo byayo. Okay, uraza hano kuri "add content" ahangaha, uraza uhakanda. Ukimara kuhakanda, urabona ko hatandukanye na bwa buryo twari dufite nyine, si ubibona ko bitandukanye? Hano iyi account iri verifié. Okay, nta kindi uri bukore, urahita uza hano hambere, barakubwira ngo "select platform". Kuvuga ngo ngewe nyine bitewe n'uko ari YouTube, ngenda umu content creator kuri YouTube, nasabye mu buryo bwa YouTube. Okay, urabibona hari hano YouTube. Hanyuma hano ahangaha ha kabiri ushyiramo link ya video wakoze. Hano ha kabiri, mo hano ushyiramo link ya video wakoze. Tuvuge urugero, wenda niba ari video nakoze, reka nze kuyifata nyibereke. Uraza urebe muri video wakoze. Nkwibutse ko bisaba account yawe, nkwibutse ko bisaba account yawe, utazabikora ku yindi account ngo barakwemerera, ntabwo bakwemerera. Bisaba account yawe nyine, account yawe bwite, bitewe n'uko iyo uri kwapplyinga iriya email, bareba neza ko iriya email ari iyande, ari iyawe, bakoherezaho n'akamessage. Okay, numara kuyikopiya, urahita usubira muri noze, muri PX Network, urahita usubiramo imbere. Hanyuma numara gusubiramo imbere, uraza nyine, uraza bisanzwe. Okay, hano urashyiraho noze, hano urashyiraho URL, hano urashyiraho YouTube, hano ha kabiri ushyireho URL, hano ha gatatu ngo ni title. Kandi title, dusubiye inyuma, bishobora kugira ute, bishobora kuvamo. Turaza tuyirebe, yanditse ngo PX Creator Program. Reka tubyandike PX Network Creator Program gutya. Wenda reka dushyireho akangaka, turebe ko bari baraza kwemera. Nurangiza uhita uza ukande "submit" gutya, "submit". Urabona tugikanda "submit", hano bahise bagira ute? Bahise batubwira ngo "submit for review". Ni ukuvuga ngo nyine bari kugira ute? Bari kubireba nyine, bari kubireba, barebe niba ibyo bihembo tubikwiye. Ubwo baraza kugira ute? Baraza kudusubiza. Hano rero dusoje, twisubirira inyuma. Si ubibona? Ndakeka urabibona. Urabona hano nyine byose, urabona ko bigize ute, biba birimo hano nyine, baba bari gucheckinga. Ubwo nibamara gucheckinga, bonus hano baraza kuziduha. Ahangaha bonus baraziduha. Hano urabona iri ni progress. Hano views ntabwo nyine bari bazerekana, ndakeka urabibona. Hano ushobora kuza ugashyiramo n'izindi zose wagiye ukora zose, uraza hano nyine ukazapplyingira nyine. Kandi nk'uko nabibasobanuye muri white paper yabo, bavuga ko izajya ku isoko nyuma y'imyaka 2. Nyuma y'imyaka 2 iyi ngiyi nibwo izajya ku isoko, bitewe n'uko hano ndi kubonamo, urabona harimo phase ya kangahe? Phase kabiri, quarter 3, quarter 4, quarter 3, quarter 1, quarter, urabibona nyine. Urabona ko bari muri za 2026, quarter 1, quarter 2, kugera mu kwa gatandatu. Ni byinshi nyine. Iyi PX Network, ubwo turebye neza, twazasanga izajya nko ku isoko mu kwezi 2026, mu mezi ya nyuma y'umwaka yanjye. Niko nabigereranya nyine, ko nabigereranya bitewe n'uko white paper ntabwo irenza icyo gihe. Okay guys, rero niba uri umu content creator, iyi Creator Hub wabasha kugira ute? Wabasha kugerageza izi coin, ukabasha kuzibikaho. Izi coin ntabwo ari nkeya, ni nyinshi. Kandi hari nk'abantu uba usanga bakora amavideo, usanga bafite ama TikTok akurikiranwa cyane, bafite za YouTube zikurikiranwa cyane. Ya zino coin rero wazibikaho. Ko mubibona, ngiye murabona ko nifitiye uducoin dukeya. Urabona ko maze kwigiramo uducoin mirongo irindwi na tungahe na dutandatu. Urabona ko abantu natumiye hano nta n'umwe. Gusa iyi ni indi account, njye mfitemo account ebyiri nyine. Iyi ni indi account ya ahangaha. Iyo nayibasobanuriyeho, iyi stake bonus iyo nayibasobanuriyeho, ntabwo ari ngombwa ngo nyigarukeho. Niba utari wiyandikisha muri iyi mining ya PX Network, referral code aho ngaho kuri screen yawe, cyangwa se urebe link aho ngaho muri description mba nayishyizemo, hanyuma ubashe kwiyandikisha kugira ngo nawe izi coin, umunsi iyi coin yagiye ku isoko, nawe uzabashe kuzigurisha. Mbibutse ko hari n'indi ejo bundi dufite mu kwa 11 tuzashyira, izajya ku isoko ejo bundi mu kwa 11, nayo turayitegereje kugira ngo turebe niba izaduha amafaranga. Twongere dusubire mu zindi video na Darius Stage.